subero. Amor, amor, amamos, amamos de chá, mas imani como tá Cristo. Mas imana. Hallelujah! Dashimira Imana. Hallelujah! Nabaye mayibobo muri ubuga. Turashimira Kristo ko yampaye agakiza. Banyitaga makungere kubera amavunja menshi. None ndambara congo. Amen. Yampaye agakiza ndayishimiye. Nagiye kibeho ngiye gushaka Yesu numvaga ari bwo buryo bwiza nzajya mu ijuru. Ariko bikira Maria sinamubona. Tumwita maseri Imana yamukuye mu bamaseri mu Robayo imuzana muri korari Siloamu kugira ngo ajya yitambira kandi mwabibonye ko Imana yihana amataye. Yesu ni mambo yote nani ya yote ukimupataye yewe pata byote itayo mungeri ayishira kubiye akayisubiza izibone tarazunga izibone Oh,
kumwami wabami Hallelujah Batetse kuberezwa ko arabatamenyekana inyamara nibirangirire Oh basana bababaye nyamara mahorana ibyishimo diteka Hallelujah Oh batetse kuberezwa ko arabatamenyekana Nyamara nibirangirire Basana bababaye Nyamara mahorana Ibyishimo diteka Umva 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 Hey Batekerezwa ko arabatamenyekana Nyamara nibirangirire Basana bababaye Nyamara mahorana Ibyishimo diteka Basana batagiri Cyo bafite Nyamara bafite Yose Basa Icyo bafite Nyamara bafite Basana batagira icyo bafite Cyo bafite Nyamara bafite Yose Isanga ryera Ifura zayo Nitenga isa nina kwitwa Imana yabo Yabagiza abami N'abatambyi mu bwami bwayo Wabamamaze Isanga ryera Isanga ryera Isanga ryera Isanga ryera Isanga Mwongera amasi w'umwamara yakwiriye Abona banyamugisha n'abanyamugisha Mazima ni ngoma na Kristo Abona banyamugisha n'abanyamugisha Kwese tugire gutyo ngo abone abanyamugisha Abone abanyamugisha N'abanyamugisha Bazima n'ingoma Kwese tumuhereze icyubahiro Abone abanyamugisha N'abanyamugisha Bazima n'ingoma Na Kristo Bazima n'ingoma Na Kristo Nyamara nibirangirire
basana bababaye nyamara bahorana igishimo giteka basana basana batagiri cyo bafite nyamara bafite byose batekerezwa ko batekerezwa ko arabatamenyekana nyamara nibirangire basana bababaye nyamara bahorana ibyishimo by'iteka batekerezwa ko haleluya batekerezwa ko arabatamenyekana nyamara nibirangire basana bababaye basana bababaye nyamara bahorana ibyishimo by'iteka basana batagira batagiri icyo bafite nyamara bafite abona abanyamugisha n'abanyamugisha bazima ingoma twese turimbane ngo abone abanyamugisha abona abanyamugisha n'abanyamugisha bazima ingoma na Kristo abona abanyamugisha Yes, uri mambo yote ndani ya yo ukimupata yeye umepata yote acha kusoma kia ya ulimwengu tafuta Bwana Yesu upate yote uzima watakura usikie sasa Yesu ari mane la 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 Yesu ni mambo yote ndani ya yote ukimupata yeye umepata yote acha kusumbukia ya ulimwengu tafuta Bwana Yesu upate yote ku buryo se nguhaye nk'iminota nk'itatu cyangwa ibiri n'igice ushobora kuvuga insinzi y'Imana urayumva Hallelujah. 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 Oh, hallelujah. Oh, Imana tuyikomera amashi. Imana tuyivugiriza impundu. Imana tuyicyubahiro cyinshi. Imana niyo kwizerwa. Imana niyo kwiringirwa. Imana twarayibonye Yohana aravuze ngo iyo tubabwira ntabwo ariyo twumvise aravuga ngo iyo twabanye nayo amaso yacu yabanye nawe intoki zacu zamukozeho Hallelujah turashimira Imana twabonye n'amaso yacu turashimira Imana intoki zacu zakozeho turashimira Imana twumvise Hallelujah Imana ishobora byose. Imana ishobora byose. Kare baturirimbiye ngo barayibeshera. Barayibeshera ngo nago yumva. Barayibeshera ngo ntago isubiza. Barayibeshera ngo ntago ikora. Ariko turabahamya bo guhamya yuko Imana ikora kandi ishobora byose. Imana ishimwe. Ninjye mu iteraniro bavuze ko Imana yakijije kanseri. Amen. Danera afuze ngo ntago muri kubyumva wenda yabo baruzi yo ndwara ukuntu ikomeye wakabaye uhaye Imana amashyi Ndashimira Yesu ko yabanye nanjye narwaye kanseri bayibona ntwite inda y'amezane aravuga ngo ntago bishoboka yuko twakuvura uwo mwana turamukuramo ariko hari Imana twizeye Hallelujah Imana ishobora
byose ndababwira ngo ni mu ntera imiti umwana wanje ntacyo azaba nanjye ntacyo nzaba haleluya bantera imiti bafite ubwoba umusatsi uvaho chimiotherapy murayizi umusatsi uvaho mpinduka nyene kwa kundi mujya mubibona ariko ngumana na Yesu ngumana amahoro yo mu mutima ngumana ibyiringiro ndashimira Yesu ko yampaye umwana muzima hanyuma nanjye akankiza nkaba muzima Imana ishimwe kandi Imana ishimwe haleluya haleluya ikiruta gukiza indwara nuko Imana yakijije ubugingo amen nakize kanseri ariko aje mwakumva natashye nejo nataha nawe ejo wataha ariko ikiruta ibyo byose nuko mfite ubugingo buhoraho muri Kristo Yesu Imana ibahe umugisha Yari yabonetse cyangwa ntabwo yari yabonetse ni bibe bimenyetso bigaragaza ko yari ihari Kanseri yari yabonetse ntabwo byari inzozi ntabwo byari ubuhanuzi ahubwo narayirwaye nkuko mbibabwiye hanyuma njya kuri tretoma zose ariko Yesu azikoreramo arankiza Imana ishimwe eh yego mwari nibyo ngibyo nibyo Hallelujah. Mungu ni yure yure jana atarewo nirene patirike Imana ikiza amavunja cyangwa na Hallelujah. Ndashimira Imana. Hallelujah. Nabaye mayibo muri umujyi wa Gitarama imyaka ibiri abantu bazima twimugire muke yari umuyobozi wacu ariko ndashima Imana haleluya Yesu arakiza n'umwizera azakugirira kandi Yesu ni igihamya aho twakataga ndagatisha imodoka kubera Imana n'ubyiringira ukayizera Ano ari twagarutatina umudamu we yajaga tujyana kutwihera ibiryo afande mugisha na ruyoboye ahangaha ariko turashimira Imana ko Yesu aduhaye agakiza tukamwizera akaduhindura icyaremwe gishya ahose ndahazi namuntu uhandusha uyu mujya wari amategura ariko ubu ngubu nibisenge turashimira Kristo ko yampaye agakiza banyitaga makungere kubera amavunja menshi none ndambara congo asimbu mwami Yesu Imana hijya kundema nawe yabanje kubaza yabikoze nk'ukwibishaka kuko yari yaragambiriye gihe nari mu nda ya mama nawaruzimi Teka imani hora imisiyo siyo kuba okwa ande imani yefete kiganza isibyo ibyo ibwira kugirira azaza kwari yesa cha yandeme yumusi wo kuvuka Shiraho n'umunsi wo gupfa Nejigihe cyo kumiba Ishiraho igihe cy'isarura Y'ubuzima bukunaniye Inshuti zose zigushizeho Umurima nikorako cyavu Uzicara na nabakomeye imisiyo Imani fite mukiganza Izibyo ibwira kutugira ejo hazaza heza cyane Imana ikura hahandi ikuraho amen ndashima yesu
mu gitondo nabyibutse numva sinkwiriye guceceka hanyuma nibutse ko Yesu yampaye agakiza mfite imyaka 19 ngize 57 ndashimira Yesu nibutse indirimbo ivuga ngo najyaga ndorongotana mu byitsi no mu ngeso hanyuma ngo najyaga njya kwiriba ryisi mfite inyota nyinshi n'abangiye kunywa gakama nkayabura nkiyeba aravuga ngo none ni Yesu umaza wenyine ntarindi zina nemera kuko utindwa n'umunezero bibonekera muri we amen n'imana isezeranye igasohoza n'imana nziza nje kubabwira uburyo Yesu asohoza amasezerano amen yampaye agakiza ndayishimiye nagiye ikibeho ngiye gushaka Yesu numvaga ari bwo buryo bwiza nzajya mu ijuru ariko Bikira Mariya sinamubona hari muri 83 natekereza hanyuma igihe kiragera uko nashatse Yesu yo kabyara umunsi umwe aransanga arangiza amagakiza arangiza nyubakira urugo hanyuma ni ibintu bine icya kabiri nabyaye abana benshi kubera ko hari condition nari mfite nahawe ndi umukobwa nakiri Yesu muri 85 mu kwezi kwa mbere hanyuma nyubakira urugo muri 87 byara abana benshi byara 15 ariko iransezeranya irambwira ngo nzaguha ikiruhuko nabonaga bitashoboka umwana yuzuzaga amezi 7 nkatwita kubera kondisiyo nagenderagaho sinagombaga kwiyumanganya hanyuma igeza iraza kandi irambwira ngo kuko nabonye kwihangana kwanyu kize biherezo ku rubyaro nyuma y'ibyo nzongera ubutunzi murera abantu ubwari bwari bwose rabujyana ndayibaza ngo bazika bate 11 basigaye irambwira ngo bazika haleluya abahungu bane barangije kaminuza muri kiste babiri muri izayo umwe na kicukiro undi imana ihimbazwe hanyuma iransezeranya irambwira ngo nzaguha nzaguzashingira mu banyamahanga ndayibwira ngo byashoboka bite kwa mama Rebeka kwa Filomena nyiranshuti yashingira yate umuntu wavuye mu mutara afite amagare ariko yasengereje mu mujyi wa Kigali hama imodoka Yesu ni umwami arangije Yesu mwiza akura umusungu muri Canada mukobwa yari yujuje imyaka 32 igihe yagerageze bimukundi kuntu ariko Kristo ararogora babyeyi mufite abana mwumva ko bibashoboye ariko Yesu ararogora hejuru y'imbaraga z'abarozi hejuru y'imbaraga z'abadayimoni hariho imbaraga z'imana haleluya indogorera abana bari bafite amatatuwaje Yesu arabashingira nijyaga nyibwira nkayibwira ngo warankoze uranshuka ndakumvira dore babaye batya abahungu 8 nibo babashura nzabigenzane irambwira ngo humura abaziga naguteguriye abakwe b'umugisha badashonje mfite umukwe w'umunyakanada kandi Kristo yabikoze neza ubu mukobwa yabyaye umuzungu haleluya imana ishimwe ndashimira Kristo ibindi uzabivuga ubutaha mukecuru tumwita Maseri imana yamukuye mu bamaseri mu Rubayo imuzana muri korali Siloamu kugira ngo ajye yitambira kandi mwabibonye ko imana yihana amatayi kavati himbazwa mwami Yesu wagize neza reka dutumire ibi byose bikorerwa mu ijambo ry'imana kandi ijambo ry'imana niryo ribirema se hari abantu turi kumwe ngo muzamure haleluya kuri musozira haleluya haleluya Ye tugiye gufatanya ijambo ry'Imana nitwa Muhimpundu Sofia. Umukristo mu itorero rya Gasave, ku itorero rya Kumukenke mu rurembo rw'umujyi wa Kigali. Nk'uko mwabibonye ndirimba muri korali Siloam. Reka twongere dusome intego y'igiterane tudatinze kugira ngo tuyiganireho mu mwanya utari munini hanyuma tuyikuremo icyifuzo dusenge. Yanditse mu gitabo cya kabiri cy'abami bice 4 umurongo wa 13 haranditse ngo abwira umugaragu ati mubwira uti dore neza watugiriye yose mbese twakwitura iki urashaka kumenyekana ku mwami cyangwa ku mugaba w'ingabo abasubiza toya nibera mu bacu haleluya aya ni amagambo yavuzwe n'umukozi w'Imana Elisa aganira numugaragu we
bakoranaga umurimo w'Imana witwa Gehazi bavuga umugore wari waragize neza yari yaragize neza rero hanyuma nkuko intego bayihaye igiterane ineza ye iribukwa nabo bashaka kumugirira neza hanyuma ineza ye nta nubwo yibutswe rimwe reka mbanze nkubwire ukuntu ineza ye yagiye yibukwa muri iki gice cya kane aho dusomye bamubwiye kumumenyekanisha ku bantu bakomeye bayobora igihugu arabyanga yumva ntago bimunejeje hanyuma Imana iza kubahishurira abakozi b'Imana bamenya yuko afite abana b'abakobwa gusa adafite umuhungu muri Isiraheli rero iyo wabaga warabyaye abakobwa gusa bakakubaza ngo ufite abana bangahe waravugaga ngo ntabo ngo nta numwe hanyuma waba ufite bakobwa umunani n'umuhungu umwe bakubaza bati umubare w'abana bawe ni bangahe ukavuga ngo numwe abagore haleluya abakobwa haleluya mujye mushima Yesu hanyuma rero bagira iryo hishurirwa icya mbere iyo neza yari yaragize turaza kuyivugaho tuyirambure bamuhesha umwana w'umuhungu bamumusabira Imana Imana iramumuha haleluya jambo ry'Imana riravuga muri Matayo 13:52 ngo umwanditsi wese wigishijwe iby'ubwami bw'Imana ngo amera nka nyirurugo ngo Yesu afashe umuntu akamwigisha akamutreninga neza ngo amera nka nyirurugo ngo maze agatanga ibintu bishya n'ibya kera bikuye mu bubiko bwe Elisa yahise amuha umwana w'umuhungu nkaho yamubitse ahantu aravuga ati ni ikibazo cyo kumusama no kumutwita umugabo we yari yaragiye mu mahanga yari umucuruzi mpuzamahanga reka tuvuge yuko yajyaga nk'i Dubai no mu Bushinwa hanyuma ngo umugabo waje yahise asama umwana w'umuhungu aranamubyara iyo ni neza yibutse Iyo ni neza yuwo mushune mu kazi yibutswe turaza kuyivugaho ineza ye yongeye kwibukwa kandi uzakomeza usome kuko uwo mwana w'umuhungu yararwaye ngo ababara umutwe uramubabaza hanyuma aranapfa amaze gupfa Imana iramumuzuririra mu mugarurira kuko yarakenyutse ni Satani yari imwishe hanyuma Imana iramumusubiza nabwo ineza yiribukwa kangahe kabiri haleluya Gatatu ineza yibutswe kane niko kanditswe ariko wenda ni byinshi. Gatatu ngo inzara yateye mu gihugu cya Samaria. Ngo iratera birakomera ibintu birakomera. Hanyuma mbere yuko inzariza ngo Elisa Imana iramusanga iravuga iti mu bantu inzariza icira muri iki gihugu mu bantu bazasonza mu bantu bazakubitira abana kuryama wa mukozi wanje ntago nshaka ko bizamugeraho haleluya iramubwira iti musanga umubwira uti shaka ahantu wigira ahantu hatarinza rugende hagiye kuza inzara haleluya ineza y'ibiributswe kangahe gatatu Elisa aramusanga aramubwira ati hunga inzara hagiye kuza inzara mu gihugu igende rushaka hujya afata amafaranga afata impamba afata abana be n'umutware hanyuma agira ate ari igendera ubwo mu binzara yariye ubwo mu bari yabana iyo nzara yarishije abantu abana ntiyararimo mu bakubitiye abana kuryama ntiyararimo mu bari yakimari n'inyamarasanya ntiyararimo ahubwo Imana yamuhungishije inzara kubera ineza yari yaragize haleluya kane mu bica umunana aragaruka ineza yawe izibukwa hereza Imana icyubahiri izibukwa Ibicu munani Imana imugarukaho ngo inzara irashira Samaria hanyuma arahunguka avaho yari yaragiye uzabisome mu bicu munani hanyuma ngo ahungutse asanga ibyare mitungo ye itimukanwa amazu amasambu asanga byafashwe n'abandi bantu hanyuma ngo aragenda gibwami ageze yasanga hari igitaramo Elisa yari yarapfuye ariko Imana ntiyari yarapfuye yakomeje kwibuka ineza ye Washasanga hariyo Gehazi ngo arimo arabwira umwami makuru ngo asanga ageze kuri uwo mugore wasanga mugezeho aravuga ati mu gihe twakoraga umurimo w'Imana n'umuhanuzi Elisa hari umugore watugiriraga neza mu gihe bakiri muri ibyo bumva rakomanze babona araje baravuga ati nguyu bati nguyu ngo baramubaza bati mugore ni iki kuje ahangaha se turimo no kukuvuga tusanze tunakuvuga aravuga ati nasanze amazu yanjye imirima yanjye ibibanza byanjye amaduka yanjye byose
ibyo kubibwira abanyarwanda barabyumva cyane gize nibara cyabayeho umuntu agira impamvu zituma agenda kure hanyuma agarutse asanga hanyuma umwami ngo ahitamo habagaragara avuga ati mugende mubye haleluya mu mirima ye abayifashe bavemo mu mazu ye abayarimo bavemo mu musubize imitungo ye hatabuze na kimwe haleluya ineza y'ibironge yiribukwa nubwo Elisa yaratakiriho Yesu ashimwe cyane ineza yari yaragize rero y'ibyo byose ni iyihe reka tuyivuge tuyigireho Imana ishimwe cyane haleluya haleluya reka turebe ineza yari yaragize muri iki gitabo cy'abami nubundi ibice bine reka duhere ku murongo wa munani dusome iyo mirongo ibiri haranditse ngo bukeye Elisa arahaguruka ajya i Shunemu hari umugore w'umukire yari umukire yari umuki aramuhata ngo agiwe gufungura nuko uhereye ubwo iyo yahanyuragaho hose yajyaga yo gufungura bukeye uwo mugore abwira umugabo ati mbonye ko uyu mugabo ahora uhora utunyuraho ari umuntu wera w'Imana murongo wa 10 none ndakwinginze kuba cyakumba hejuru y'inzu tumushyiriremo uburiri n'ameza n'intebe n'igitereko kitabaza maze uko azajya za kudusura ajya cumbikamo Imana ishimwe haleluya amena reka tutekereze kuri iyo nkuru twitonze ubundi dusenge nabizi ko dushaka kumva indirimbo umugabo yagiye mu mahanga hanyuma ngo yahoraga yicaye ku muryango we ngo asome ibitabo by'inkuru z'Abisiraheli Elisa n'umugaragu we bakamunyuraho bakavuga waramutse mada waramutse bagakomeza ngo bukeye aragenda arabinginga yarabinginze avuga ati mwagiye muza mugakaraba mukanwutuzi mukazi wanje yarabinginze ntago bizanye baremera baraza hanyuma bukeye umugabo waraza ageze mu rugo kwa kundi tujya tubigenza abwira umugabo ati mfite igitekerezo ati ngaho mbwira ati hano hahora haca abantu bera b'Imana muri bo harimo Imana ati baraza bagafungura ariko bagakomeza bakigendera ati none ndakwinginze mutware ndakwinginze ibi ngiye bisaba kwinginga birashoboka ko yahise amubwira ati niko mada abo bantu n'abagore bagenzi bawe huye n'abagabo ha kagira inkuru ati none ndakwinginze twubacya kumba hejuru y'inzu ati dushyiremo abapangaye atoye ati ndagira ngo dushyiremo abo bantu bera b'Imana babagabo abagore haleluya ibyo bintu biroroshye kubimwumvisha ni ibintu wavuga uko wiboneye ni ibintu wavuga mu gihe wiboneye abagabo ntago ibintu uvuga ikintu kivuzwe ntago kibagiramo imbaraga kereka ikintu gikozwe niko bameze ariko ngo aramwinginga wageze ngo buriya yabivuze umunsi umwe ashobora kuba yaratitirije icyumweru akanguka buri gihe mu rukerera atari ko mutware aba atari ko amugore wenda cyabitekerezaho abantu babagabo ushaka ko tese ubundi waretse tukabubikira ya next mu gikari ariko mutware abantu b'Imana Imana ikwiye kujya hejuru haleluya wikwimagina yuko aribo tuzakira ahubwo tuzakira Imana ibarimo Imana rero ikwiye icyumba hejuru y'icyo tubamo ikwiye icyumba hejuru y'inzu tubamo ikwiye gushyirwa hejuru ikwiye kuzamurwa ntabwo ikwiye kuringanira natwe ntabwo ikwiye kujya mu gikari ikwiye kuba hejuru tuyihe icyubahiro uzi ko yabimwumvishije none barakubwira ngo ineza yizibuka ukumva yakoze ubusa yarakoze umugabo yarabyumvishe yubaka inzu hejuru y'iyo babamo atari bushyiremo umupangayi atari buyibemo aremera shyiramo abantu b'Imana kubera umugore arabimwumvisha arabyumva
Imana imuha umugisha kandi n'ubundi yarawumuhaye. Kandi n'ikindi gihe imirimo yizibukwa ntago ari ubu gusa. Izamuherekeza ku bicu. Haleluya. Hanyuma amubwira ibikoresho bashyiramo. Hari ibikoresho umutima wakiriye Imana bijyamo. Mutima urimo Imana hari ibintu ushyiramo. Ntago ushyiramo Imana gusa. Ahubwo umva ibintu bijyamo. Icya mbere yaravuze ngo dushyiremo intebe. Ntago ari amatebe. Ni intebe imwe. Kandi bari babiri. Ariko yari Elisa n'umugaragu we. Haleluya. Ukwiye kwakira Imana n'umutima urimo intebe imwe. Umukristo ugira intebe nyinshi mu mutima we ntabwo Imana izazamo. Ndakubwiza ukuri ntizaza. Ugiramo intebe y'abantu ukunda, ugiramo intebe y'ibintu ukunda, ugiramo intebe y'ibintu byinshi ngo hanyuma ngo Imana izazamo. Wateguye nabi, warakije ntabwo izaza. Hajyamo intebe imwe yonyine. Haleluya, haleluya. Ufitemo intebe y'ikindi kintu ntabwo izaza. Kabiri, yaramubwiye ngo dushyiremo n'ameza. Ameza akorerwaho ibintu bibiri. Icyambere ameza bayafunguriraho. Ariko mbere hajyaho ibintu, hajyaho imitwaro. Kuri bariya ababyeyi bashyizeho ibitabo byabo. Ni ukubera ko ari aho gushyira ibyo ufite ibintu. Hanyuma haba hatariho ibyo bintu, iyo mitwaro washyizeho, hakaba hariho amafunguro yo gufungura. Umukristo wakiriye Yesu rero akaba atagira meza mu mutima, imitwaro arayirengera wenyine. Arirwariza, ararwara akirwariza, arasonza akirwariza, arakena akirwariza, baramwanga akirwariza, ibigeragezo byabyirengera wenyine kuko ntagira intebe mu mutima we ngo ashyirireho Yesu amadosiye yamugoye. Ukwiye kugira intebe. Ukwiye kugira intebe mu mutima, ukwiye kugira intebe ugashyiraho ubwo burwayi, ukwiye kugira intebe ugashyiraho ubwo bupfubyi, ukwiye kugira intebe ugashyiraho ubwo bupfakazi, ukwiye kugira intebe ugashyiraho ibyo bihombo, ukwiye kugira intebe. Impamvu bikuremereye, biguteye pressure na stroke, ni ukubera yuko nta meza ugira mu mutima. Wakiriye Yesu ntiwamushyiriramo ameza. Hanyuma kandi ikindi, ntago ashima, ntago ajya ahereza Yesu ibyo kurya ari byo mafunguro ye, ntago agira meza, ntashimwe ari mubamo. Ntujya ushima kubera ko uhora uremerewe. Imana igushyirira intebe mu mutima. Ukwiye kugira intebe mu mutima wawe, ukwiye kugira n'ameza kugira ngo ushyireho ibikuremereye. Ikindi gihe nibirangira, Yesu niyicara ku ntebe wamutereye akabikemura. Hanyuma ikindi gihe ushyireho ishimwe ari ryo funguro rye, tumuhe icyubahiro, Yesu arafungura. Haleluya, haleluya. Gatatu, dushyiremo uburiri. Harimo n'uburiri. Uburiri buba ahantu umuntu azatinda iwe. Ahantu hitwa iwawe niho haba uburiri. Ubwo umukristo utagira uburiri mu mutima, Yesu barasezeranaho hano bakira, ntabwo amugerana mu rugo. Ararehe. Ejo numubona mu kazi cyangwa ku ishuri cyangwa aho yirirwa, ntuza uriya ni wa wundi wari uri mu giterano umunsi wose, cyangwa ni mugenzi, ni indi uriye. Uzasanga byara asohoka mu nzu y'Imana abwira Yesu aturamuke. Atubasuhuza aho ugiye, ntago ntagamurarana. Ibi bihe byiza ntabyararana. Izi ndirimbo ntazararana. Iri jambo ntaryararana. Kubera ko atagira uburiri mu mutima we, nta buriri wamushyiriyemo. Niyo mpamvu ejo ntawe uzaba ufite. Niyo mpamvu nugera mu rugo abantu bakureba bakakuyoberwa bakibaza niba uvuye gusenga. Ni ukubera yuko utagira uburiri bwa Yesu muri wowe. Nta buriri wamushyiriyemo. Ntajya gutindamo. Ntabwo ajya gutindamo. Mutandukana ucyumva. Ako kanya uhita umusigaho umwumviye. Nta buriri ugira. Ukwiye kugira intebe. Ukwiye kugira ameza. Ukwiye kugira uburiri. Icya kane, igitereko kitabaza. Haleluya. N'igitereko kitabaza. Kubera yuko ibyo byose, iyo nzu wamwubakiye hejuru y'ibyo ubamo ikwiye kugaragara. Niko Yesu yavuze. Ngo ntawakongeza itabaza
ngo aryubikeho intonga ngo ahubwo urishyira ku gitereko cyaryo ngo hanyuma rikagaragara ngo rikamurikira abinjira bose abinjira ngo bagasanga habona ariko umukristo utagira igitereko kitabaza mu mutima we wakiriye Yesu ariko agahisha akaba nta mbuto z'agakiza agira nta gitereko kitabaza ugira abakugana ntibabona umucyo wawe ntago umucyo wawe umurika nukubera ko nta gitereko kitabaza wigeze umushyiriramo Imana ikubabarire cyane kugira ngo ntitugiye gusenga se Haleluya none ndakwinginze wowe ntiwinginga umugore cyangwa umugabo inginga umutima wawe bari wowe winginga winginge umubwire uti mutima wanjye gihe twahereye Yesu atunyuraho aza akatunyuraho agahita akagenda tukumva ngo yigiriye kwanaka tukumva ngo yigiriye hanaha tukumva ngo yakoze y'imirimo n'ibitangaza ndakwinginze mutima wanjye tumwubakira akazu kandi hejuru hanyuma tumushyiriremo intebe imwe kuko ni umwami tumushyiriremo ameza tumushyiriremo igitereko kitabaza kandi tumushyiriremo n'uburiri bibi buturo bwe hanyuma abona aho aruhukira Yesu arabizi azi umutima yaturamo tumwe bwiza bwanditswe na Luka ngo yaroye abantu babiri begeranye ngo abwire umwe ati nkurikira amukora wati wowe ngo inkurikire hanyuma mugenzi waravuga tubuse akurikije iki kukinge tambwiye arabona mbuza amaguru bavuga ati nange ndahaje ngo ukurikire Yesu aramubwira ati wowe byihorere aramubwira ati ingunzu zifite imyobo ibiguruka bifite ibyari muri wowe nta hantu nabona ndambika umusaya gendera rwose wikwirirwa ungi inyuma genda nta hantu muri wowe narambika umusaya reka nkubwire umurimo wawe uzibukwa n'uyu nguyu nuko uzategurira Yesu umutima akabonaho arambika umusaya n'icyo ashaka muri iki giterane Imana iguha umugisha nashoje reka dusoreze mu kumurongo uri mu migani igitabo cy'imigani ni 23 umurongo wa 26 hanyuma dusenge imigani ibice 23 umurongo wa 26 igice cyawe kibanza cy'uwo murongo haranditse ngo mwana wanjye nk'umutima wawe amen mwana wanjye nk'umutima wawe mwana wanjye nk'umutima wawe Alexi mu mutima wawe Claudine mu mutima wawe Gatarina Makurata wa umutima wawe ndabizi umpamatura ariko ubusiyo nshaka mu mutima wawe noneho kandi uyu muntu yamwitaga umwana we yavuze ngo ni mwana wanje ntabwo yavuze ngo wamupagani we mu mutima wawe oya uyu muntu yarabaye umwana w'Imana ariko guha Yesu umutima biramunanira agatura cya 10 n'amaturo nishimwe n'umutima ukunze agatanga umwanya mu giterane akumva indirimba karepeta karamya gahimbaza ariko guha Yesu umutima ari ikintu gikomeye none Yesu arakubwiye ngo noneho ibyo wampaye bindi bubihagaritse rekera ibyo ngibyo mu mutima wawe ubu noneho niwo nshaka ibindi bubiretse bihagarike byihorere mu mutima wawe ndabizi warabatijwe ariko mpu mutima wawe ndabizi ujya kwigaburo ryera ariko mpu mutima wawe ndabizi uhora mu biterane n'amasengesho nayo umubyizi nabanziriza igaburo ariko mpu mutima wawe wumpe noneho niwo nshaka mpu mutima wawe uwo ni Yesu kwinginga ngo umuhe umutima ibindi byose wamuhaye yarabibonye yaranabyakiriye ariko ubu noneho akeneye umutima urimo intebe ameza igitereko kitabaza n'uburiri kugira ngo abona aho aruhukira muri wowe kandi ngo nawe uzabona uburuhukiro mu mutima wawe n'ubumuha nibwo uzaruhuka reka twakire umuntu ugize icyifuzo cyo kuha Yesu umutima we ntago ari ugize icyifuzo cyo kuba umupantekote no kubatizwa ni umuntu ushaka guha Yesu umutima we twasenze yafite icyo kumubwira Imana iguha umugisha kushaka guha Yesu umutima gira gutya
dusenga uhagaze aho ndabareba abantu bashaka guha Yesu umutima Imana ibaho umugisha tugiye gusenga tubereke Imana tuvuga tuti Imana bari abantu bashatse kuguha umutima baguhaye ibindi bagu n'ubu baguhaye umwanya baza mu giterane ariko noneho bashatse kuguha umutima ngwino nakubonye tudatinze dusenge ngwino hano uvuga uti Yesu nari nkuzaniye umutima ni umutima nari nkuzaniye nibindi byose narabibonye ariko noneho ubunzanye umutima ngwino ngwino iyo kado uyihereze umwami Yesu yabwiye umusamariya kazaramubwira ngo iyaba waruzu gusaba iyaba waruzu gusaba uwo mutima iyaba wari umunsi hanyuma ukamenya n'impano na kado igikadashaka kuguha uramutse wemeye ibyo gusaba uramutse wemeye iyaba warubimenye ibiri bukurikireho ngwino wihere Yesu umutima ndababonye babirugira ngo si benshi yo mukomere Imana amashyi dusengera abangabo ariko nawe ngwino uvuga uti Yesu aho nabereye ntaga kwisa umupagani ntaga kwisa uyu n'uyu ntaga kwisa umunyabyaha ahubwo aravuze ati mwana wanjye arabizi kumukunda ariko kumuha umutima byaragukomereye byarakomeye nk'ukuntu uyu mushune mu kazi byamukomereye kumvisha umugabo ko akwiye kwakira abantu b'Imana ngwino uhereze Yesu umutima wawe Imana iguha umugisha mwinshi cyane amen ugarutse ononeho Tambuka uherana Yesu mutima Singize Niyo mpana shaka yonyine ibindi ntabya gutumye arashaka umutima wanyo Mwana wanje mu mutima wa Hanyigi Ibyo ryinginga ibyo jwi ryinginga Umutima wawe wemeze wemeze winginge utsinde uherane hanyuma uze uhereze Yesu umutima ubwire Yesu uti Yesu igihe nabemeye noneho Yesu wanjye yeshibyaha iryo jwi ryawe ryinginga nabura nte kuryitaba iryo jwi rya Yesu rikwinginga ryitabe ryemerere muha umutima ubu ni washaka noneho bya bindi byose wamuhaye yarabibonye ariko ubu noneho ntago ari byagikeneye akeneye umutima wawe kansa ukorera igisinda tambuka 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 uza niyo mpano n'umipfarya ye mukiza sinza Imitwaro yawe uzayikorera uzageza he Yewe wa muntu utagira meza mu mutima tambuka Uzirwanaho kugeza hehe ariko tambuka mu mutima Imana iguha umugisha tambuka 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 Imana ibaha umugisha mwinshi Arabizi kudasiba mu nsengero ariko arashaka umutima none Arabizi ko abatijwe ariko arashaka umutima Arabizi kusenga cyane ariko arashaka umutima. Anyigishe. Tambuka umuha umutima. Jinsirange. Gosengeshi. Menezerwe. Singize. Singize. Yesu wanyo. Jeshija. Ndagira ngo umuntu wese wumva akeneye kwakira umwami Yesu wari warakijijwe usubira inyuma uragwa nurabatizwa mu mazi menshi nibwo bwa mbere ukeneye kwakira umwami kugira ngo ahinure amateka y'ubuzima bwawe turaguhenda henze kubw'imbabazi z'Imana ngwino nawe tuguhenda hende n'Imana tugukureho umwako wa karande wo mu muryango w'iwanyu tugukureho imyaka yose ikugendaho tuguhesha ubugingo muri Kristo Yesu ngwino tambuka dutanze umunota umwe cyangwa ibiri kugira ngo tukwirukaneho umwako wose ugenda ku buzima bwawe ni kesho wagambiriye kwiyahura mwami Imana agenda arokora ubuzima bwawe yarakubikiye itariki y'uyu munsi
kugira ngo azaguhe ubugingo narangiza ahindure n'amateka y'imibereho yawe. Ntabwo ari ubugingo gusa, ahubwo tukiri no mu isi ajya ahindura n'amateka y'ubuzima bw'umuntu. Tambuka wegere hano hafi. Imana iguhe umugisha. Imana iguhe umugisha mushiki wacu. Imana iguhe umugisha mwene data. Imana iguhe umugisha. Imana iguhe umugisha. Iri jwi ni rya Yesu urimo rikwinginga. Mwami Yesu araguhamagaye. Mwami araguhamagaye. Mwami araguhamagaye. Kugira ngo akwirukane imyaka yo muri bene wanyu. Akwirukane karande zo muri bene wanyu. Kugira ngo ahindure ubuzima bwawe. Wakira ubuzima muri Kristo Yesu. Imana iguhe umugisha. Uyu mubyeyi mumukomere amashyi. Mwene data, mushiki wanjye, gara frere, ngwino petit frere, ngwino tukwingingira Imana, ngwino winjire mu rugo rw'Imana, ngwino winjire mu mukumbi w'Imana. Hanze ni habi, hanze ni habi. Natwe twaramwakiriye, ahindura amateka y'ubuzima bwacu. Turabana b'Imana, dufite ubugingo muri Kristo Yesu. Turabana b'Imana, turabana umutegetsi utegeka abatware. Data ni utwara abatware. Izina rye nirihimbazwe. Umwami araguhamagaye, umwami araguhamagaye, umwami araguhamagaye, umwami araguhamagaye. Iyo mpamvu abaririmbyi barepese bagatanga amatike, bagatanga igihe cyabo kwari ukugira ngo bakuririmbire. Umwami aguha ubugingo. Gwina utane ubugingo, gwina utane ubugingo. Gwina abashumba bakurambike ibiganza. Gwino warivuje byaranze, wagiye mu bapfumu biranga, ariko gwino wakira ubugingo. N'indwara yawe irakira muri Kristo Yesu. N'indwara zirakira iyo tumaze kwakira ubugingo, iyo tumaze guhinduka bashya muri Kristo Yesu. N'indwara zirakira. Gwino, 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 gwino. Ndumva umwami akiri kukwinginga. Gwino, gwino petit frère, gwino, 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 gwino petit frère. Uri hehe? Gwino, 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 gwino. Tuguhesha ubugingo muri Kristo Yesu. Umwami Imana aragutegereje, ateze ibiganza. Niyo mpamvu utapfuye cya gihe. Ibuka ukuntu wari upfuye cya gihe. Ibuka ukuntu wari ugiye kwiyahura mu mazi. Ibuka ukuntu waguze ikinini ushaka kwiyahura, ariko umwami Imana akakurokora. Ibuka ukuntu wumvaga wakwinaga mu modoka kugira ngo iguhitane, ariko umwami akarokora ubugingo bwawe. Kwari ukugira ngo uyu munsi akubikire itake y'uyu munsi. Imana iguhe umugisha, Imana iguhe umugisha. Umwami araguhamagaye kandi umwami aragushaka. Imana iguhe umugisha mwene data. Imana iguhe umugisha mushiki wacu. Kwakira umwami Yesu nta soni bikojeje, nta kimwaro, ahubwo ni ukwakira ubuzima, ni ukwakira ubuzima. Imana iguhe umugisha. Ndagira ngo rero twinjire muri uyu mwanya wo kwingingira bene data. Imana ibahe umugisha. Imana iguhe umugisha wa mubyeyi we, niwe narindindiriye. Petit frère, niwe narindindiriye. Imana iguhe umugisha. Kangukore mu kiganza nkwifuriza umugisha w'Imana, umugisha w'Imana, umugisha w'Imana. Ngwino ngukore mu kiganza nkwifuriza umugisha w'Imana. Ndumva mfatwa n'umwuka kuko aturaho umugisha. Imana iguhe umugisha. Imana iguhe umugisha mushiki wacu. Imana ikurebe neza. Imana ikwishimire. Umwaka wose wakugendagaho mu izina rya Yesu wakira ubugingo. Reka narike mushumba Etienne atuyobore muri uyu mwanya wo gusenga Imana. Abashumba bakozi b'Imana turambuye ibiganza. Ngwino nawe nkwifuriza umugisha w'Imana. Ngwino nguhobere ugize umugisha. Imana iguhe umugisha. Hanyuma atuyobore abashumba, tubarambureho ibiganza, bakire ubugingo muri Kristo Yesu ubwo natwe twahawe. Kasengera aba bantu Imana yahamagaye kuyakira mu mitima yabo. Imana yacu data wa twese uhoraho, Imana ituye mu gihugu cyiza kandi igihugu cyera cyo mu ijuru, turagushimiye, turagushimiye. Uwiteka ugira ibambe n'imbabazi nyinshi. Imana itinda kurakara maze ugatebuka kubabarira. Bakwinginze mu izina rya Yesu Kristo, ubw'abagaragu n'abaja bawe. Mwami Uwiteka, ni wowe wabararitse ubakura mu miryango, mu mihana yabo. Wabazanye kuko rubararikiye ubugingo. Turagushimiye kuko uri umwami mwiza. Wowe wahamagaye uravuga ngo barushye n'abaremerewe baze bagusange, na urabaruhura. Dore bateye intambwe ntoya bagusanga mwami. Satani yarabaruhije kandi yari yohesheje iminyururu, ariko turasengera mu izina rya Yesu Kristo.
iminyururu yari iboshye turayicagaguye mu izina rya Yesu, izina rya Yesu fite imbaraga mwijima wari watwikiriye uyu mwanya turawirukanye, turasabye ngo umucyo Imana ubamurikire, tabaza ryawe mwamire murike mu mitima yabo, were none ubahindure kuba ibyaremwe bishya. Uwiteka Imana yacu mazina yabo yari yari kwa Satani turasenze mu izina rya Yesu ngo yimukire mu gitabo cy'ubugingo. Were none ubaha ubugingo bushya, turakwinginze mu izina rya Yesu baruhure imvune zo mu mutima, mahoro bari barabuze atahe mu mitima yabo ndetse no mu miryango yabo. Uwiteka Imana yacu migisha yawe yari ifungiranye, indwara zari zarabibasiye, ibyo byose mu izina rya Yesu turabyirukanye, turasenze mu izina rya Yesu kugira ngo ubahe amahoro yo mu mutima, kandi migisha yabo ibagarukeho. Mwami Uwiteka Nyiringabo turasenze, abakene muri bo ubaha imibereho, yego mwami Uwiteka Nyiringabo bari babuze ibyiringiro babaremera ibyiringiro imikorere, turasenze mu izina rya Yesu myuka mibi yabagendagaho turayirukanye mu izina rya Yesu. Mwuka wera bariwe ubayobora, abari ubamurikira ku manywa na nijoro, ntekerezo zabo mwami zihindure mitima yabo, bajye batekereza Imana abagire mu mitima inzira zigana i Siyoni. Yego, urakoze kuri Imana yumva gusenga, tugukuriye ubwatsi, tugukomeye amashyi, uri Imana ikwiriye icyubahiro, ushimwe no guhimbazwa n'ibyawe, izina rya Kristo Yesu niwo tugushimiye, urakoze. Amen. Indirimbo, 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 indirimbo
hebuje batumye imana itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimuka ahugahabwa ubugingo buhoraho begurukundo buhebuje batumye imana itanga umwana wayo w'ikinege Gumizera wese ataribuka ahugahabwa ubugingo buhoraho Mbega urukundo ruhebuje Mbega urukundo ruhebuje Batumye imana itanga umwana wayo w'ikinege Kugira ngo gumizera wese ataribuka ahugahabwa ubugingo buhoraho Kugira ngo gumizera wese Kugira ngo umwizera wese atarimuka ahugahabwa ubugingo buhoraho Thank you.
Yeah.